Olivier Nduhungirehe, Monsieur le Ministre, bonjour. Bonjour. La guerre dans l'Est de la RDC se poursuit malgré les différents accords signés depuis le mois de juin à Washington et à Doha. En décembre, la FCM 23 s'est retirée de la ville d'Ouvira, un pas important, mais il y a ensuite eu ces tirs de drone à Kisangani. Que faut-il désormais pour que cette rébellion soutenue par le Rwanda cesse ses attaques dans l'Est de la RDC ? Il n'y a aucun jour qui passe sans qu'il n'y ait d'attaques aériennes de la part du gouvernement congolais contre les positions de la FCM 23, ce qui est en violation du cessez-le-feu, mais aussi, ce qui est plus inquiétant, contre des villages Banyamulenge, dans un contexte de montée des discours de haine. Et donc, le président Tshisekedi signe un accord de paix ou un accord de cessez-le-feu. Bwana Minisitiri, muraho neza. Intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iracyakomeje, nubwo kuva muri Kamena hasinywa amasezerano i Washington na Doha mu Kuboza. AFCM 23 yavuye mu mujyi wa Uvira yari yarafashe nk'intambwe ikomeye, ariko ni nyuma habayeho ibitero by'amadrone mu bice bya Kisangani. Ese ni iki gikwiye gukorwa kugira ngo iri huriro bivugwa ko rishyigikiwe n'igihugu cy'u Rwanda rihagarike ibitero mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Nyakubahwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, murakoze. Nta munsi ushira leta ya Kongo itagabye ibitero mu kirere ndetse no mu bice bitandukanye bibarizwamo n'ibirindiro bya FCM 23, kandi ibyo ni ukurenga ku masezerano y'agahenge. Ibirushaho gutera impungenge nuko ibyo bitero byibasira imidugudu y'Abanyamulenge ni mu gihe hagaragara imvugo zibiba urwango. Perezida Tshisekedi yasinye amasezerano y'amahoro n'ukuboko, ariko mu mutima we ibyo ngibyo ntabwo yigeze rwose abisinya. Olivier Nduhungirehe, uyu munsi muravuga ku kibazo cy'Abanyamulenge. Ejo u Rwanda rwashinjwaga kwitwaza ikibazo cya FDLR, umutwe washinzwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi 94 ugamije guhirika ubutegetsi bwa Kigali. Ni ku ruhande rwa Kongo barashinja u Rwanda gukomeza intambara rugamije gusahura amabuye y'agaciro. Niki mwabivugaho, Nyakubahwa Minisitiri? Murakoze cyane. Iyo mvugo yo kuvuga ko u Rwanda rugamije gusahura cyangwa se gushaka amabuye y'agaciro, navuga ko ari yo koroshya cyane ikibazo, kuko nta nubwo ari ukuri. Ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari ikibazo cy'abajenosideri ba FDLR. Aba nazo basize bahekuye u Rwanda muri jenoside yakorewe Abatutsi 94 bakomeje gushyigikirwa na leta ya Kongo, ndetse bamwe bakinjizwa no mu ngabo z'icyo gihugu cy'abaturanyi. Niyo mpamvu rero amasezerano ya Washington asaba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kwiyemeza gusenya mu buryo bwa burundu uwo mutwe w'abajenosideri, kugira ngo u Rwanda rubone uko narwo rukuraho ingamba z'ubwirinzi. FDLR ni ikibazo gikomeye cyane kiri ku isonga mu mwuka mubi ukomeje kugaragara hagati y'ibihugu byombi, kandi kizakemurwa hakurikijwe ibiteganywa n'amasezerano ya Washington. Nyakubahwa Minisitiri, mu mpera za Mutarama u Rwanda rwemeje ko hari ubufatanye mu by'umutekano hagati yarwo na FCM 23. Ni mu gihe mbere rwabihakanaga inshuro zose. Kuki noneho ubu ngubu mwabyemeye? Murakoze. AFCM 23 ni umutwe w'Abanyekongo ushyigikiwe mu buryo bufatika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi hari inyungu zihuriweho hagati y'u Rwanda na FCM 23, kandi izo nyungu zose zishingiye ku kibazo cya FDLR. Naho ubundi AFCM 23 ni umutwe w'Abanyekongo ukura ubufasha, kandi byose bikabera n'ubundi ku butaka bwabo bwa Kongo. Ariko se kuki mwari mwarahakanye nyine ko hari inyungu cyangwa se ko hari ubufatanye musangiye mbere? Patrick Muyaya ni umuvugizi wa leta ya Kongo, yavuze ko ibyo kari ukwemera ibyaha by'ubutegetsi bushingiye ku kubeshya, ariko mu by'ukuri ibyo ntaho duhuriye nabyo habe na gato. Niba hari ubeshya ni leta ya Kongo, kuko ariyo yashyigikiye FDLR ndetse ikanayinjiza mu nzego zayo z'ubu ngubu. N'ubu rero FDLR iracyashyigikiwe na leta ya Kongo. Ubwo rero hagati aho ngaho mukwiriye kumenya mu by'ukuri ubeshya uwo ari we. Patrick Muyaya yego yarabivuze, ariko Nyakubahwa Olivier Nduhungirehe, hari amajwi asaba ibihano hirya no hino, ni amajwi mpuzamahanga avuga ko u Rwanda rukwiriye gufatirwa ibihano, kandi Amerika ishobora no kuba yafata ibyo bihano vuba. None Nyakubahwa Perezida Paul Kagame nawe aherutse kubivugaho mu magambo akomeye cyane. Mwese mukomeje kugenda mubivugaho mu bihe bitandukanye. Ese Nyakubahwa Minisitiri, mubona ibihano bitabateye ubwoba koko?
kubaho. Murakoze. Iyo ibihano biba byarashoboye gukemura ibibazo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, njyewe rwose nakwemera ibyo bihano mu gitondo. Murabyibuka mu mwaka wa 2012-2013 nabwo u Rwanda rwafatiwe ibihano. Ese mu by'ukuri byakemuye icyo kibazo cya M23 turimo kubona mu mwaka wa 2026? Utarasubiza igisubizo ni oya. Intambara yongeye kubura mu mwaka wa 2021. Ibihano rero ntabwo rwose ari umuti ushobora gukemura iki kibazo. Navuga ko atari umuti w'indwara ihari. Nta gihano cyabuza kurinda umutekano wacu, nta bihano bizigera rwose bitubuza kurinda abaturage bacu. Ntabwo tuzongera rwose kwemera ko ibyabaye muri 1994 byongera kubaho ngo nuko twebwe murimo kudukangisha ibihano. Nta gihano rero kizigera kitubuza rwose kurinda abanyarwanda. Ariko Olivier Nduhungirehe, ibyaha cyangwa se wenda ibikomeje kugenda bibanda, avuga ko njyewe bishobora gutera igihombo ku isura y'igihugu cyanyu ndetse no ku bukungu bw'u Rwanda, nubwo muri kuvuga ko ibihano nta kibazo. Ibihano cyangwa se ibyo byose badukangisha byabayeho mbere, ntabwo rero byigeze rwose bidushegesha. Iyo sura y'igihugu mu by'ubukungu urimo kuvuga ntabwo yigeze isubira inyuma. Isi ntabwo ari iy'umuntu umwe, ni y'abantu bose bagomba gukorera hamwe. Ntabwo rero ari ukwikorera umutwaro w'umuntu runaka. Ibihano rero ntabwo ari ikibazo. Ikibazo ahubwo njyewe numva ko ari ugukemura intandaro y'ibibazo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyakubahwa Olivier Nduhungirehe, amasezerano ya Washington ntiyaba arengera inyungu z'Abanyamerika ku bijyanye n'amabuye y'agaciro aho kuzana amahoro arambye hagati y'u Rwanda na RDC? Amasezerano ya Washington afite igice cy'umutekano mbere na mbere. Niba rero adashyirwa mu bikorwa neza, niho ikibazo wenda cyaba kiri. Niyo mpamvu twasabye Amerika n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ko bafasha mu gushyira mu bikorwa ibyo umutekano kuri ubu ngubu wifuzwa ku buryo wagerwaho kandi bigafungura inzira y'ibikorwa bijyanye n'ubukungu. None Olivier Nduhungirehe, murakizera aya masezerano ya Washington cyangwa se wenda mwatangiye kuyafata nkaho atazashyirwa mu bikorwa cyangwa se azamera nk'andi yose? Yego rwose, twebwe nk'u Rwanda turacyafite icyizere muri aya masezerano. Niba inyungu za Amerika zishobora gutuma amahoro arambye agerwaho mu karere, natwe rwose turabyishimiye. Olivier Nduhungirehe, mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari ikibazo gikomeye cyane cy'ubutabazi. Abantu ibihumbi n'ibihumbi bataye ibyabo, hari inzara kandi imiryango itanga ubufasha iragorwa no kugera ku baturage kubera ko u Rwanda rufitanye imikoranire na AFC M23. Ntabwo rwose mugira uruhare mu korohereza ubufasha ko bwagera ku baturage bijyana no gufungura ikibuga. Ese ibi ngibi mwabivugaho iki? Murakoze. MONUSCO iri mu biganiro byayo bya hafi na AFC M23 ndetse benda no kugera ku ngingo zifatika. U Rwanda rwiteguye gufungura imipaka yarwo no kohereza ubufasha bwafasha abaturage mu burasirazuba. Imiryango mpuzamahanga nayo ifite aho ihurira n'ubuyobozi bufite ubutaka bugenzurwa mu burasirazuba cyangwa se imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ifitanye imikoranire n'abayobora ubwo butaka. Ubwo na AFC M23 ni ku kibazo cy'ubutabazi rero kigomba rwose gukemurwa hagati y'inzego bireba kandi kizakemurwa vuba. Nyakubahwa, ndacyakubaza ibibazo bike mbere yuko tugana ku musozo. Muri Addis Abeba ni mu nama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga imbere yuko twakira inama y'abakuru b'ibihugu ya AU. Niki mwiteze kuri iyi nama ijyanye n'iki kibazo? Murakoze. Nta cyemezo cyihariye gitegerejwe kuri iyi nama. Hari ubuhuza bwa Afurika, hari ubuhuza bwa Amerika n'ubwa Katari bukomeje. Uyu mwaka ugomba gukoreshwa neza kugira ngo intambwe zatewe mu masezerano yo mu mwaka wa 2025 zishimangirwe muri uyu mwaka noneho w'ibihumbi 2026. Murakoze cyane bwana Minisitiri. Murakoze namwe n'icyo bashimiye. Vous participez actuellement au Conseil des ministres des Affaires étrangères en amont du sommet des chefs d'État de l'Union africaine. Sur ce dossier, quelle décision attendez-vous du sommet de l'Union africaine ? Le Rwanda va pouvoir faire état de son point de vue. Il n'y a pas de décision attendue dans ce sommet sur cette question. Il y a une médiation africaine qui est toujours en cours. Il y a la médiation américaine et la médiation qatari qui sont aussi à l'œuvre. Cette année doit être utilisée à bon escient pour que les progrès dans les accords de paix de 2025 soient consolidés en 2026. Olivier Nduhungirehe, Monsieur le Ministre, merci.
C'est moi qui vous remercie.